Ese shu, utu tuntu tudusimbuza utundi? Aya ubaye uretse ibintu byo ntabwo biragerwaho. Si bimaraho igihe kingana ibyumweru bingahe? Ibyumweru? Yego, nta byumweru nabyo, ni igihe kinini, amezi nk'atanu wenda cyangwa 4. Wow, kandi bimazeho nk'ukwezi. Ukwezi n'igice. Ubwo hasigaye? Ibyo ni byiza, tuzabibara, mbabarira. Ayi no nyine, ubwo hasigaye kingana gute mu byumweru? Hasigaye nk'amezi nk'abiri. Ah, turacyari kare. So bo, ibintu nahaye muri ngo kuzanire yarabizanye. Uriza? Yego. Oya, nta bintu yigezamo. Kuki? Ntibigeze. So yaciye ku kazi hariya kubera ko urabizi ko waranguye ko amavuta yashize, muhereza akabido k'amavuta, muhereza n'amafaranga 10,000 ngo abikuzanire, ntaza kubana make umbwire. Muri isi se? Ese ni gute mbwira ko utabitakugezeho? Oya, ntabyo nabonye pe, oya pe. Sure? Nta mavuta yagize agera hano, nta mafaranga nabonye. Ryari se wabikoze, ryari? Ese ko ushaka kubivuga nkaho ari kera? Ibintu namuhaye ejo. Sha, rwose ntabyo yagejeje aha ngaha, ntabwo ugizemo umugabo basenga mbwira, sinzi. Ubwo ngubwo nyine basanga ntaho, basanga wenda ari buze kuza kundeba ntaribe. Kandi yarambwira ko agiye guhita anyura hano akabiguha, agakubona gukomeza.